Technology. Umuntu wese ibiciro bya gazi byagizeho ingaruka natera agatebe hano mwereke umuti wabyo. Fata icyatsi bita kimari, uvange n'amazi, ubundi uvugute. Mama Numara yangu. kuvuguta neza, ufate omo. Numara gufata akawomo gake, ufate umuti w'inkweto ariwo bita siraje. Mama yangu. Nurangiza ufate ka sanitizer, ushyiremo gake karinganiye. Numara kubushyiramo byose, ubundi uhita ukoroga. Ubundi Game kuba over. mwaramenyanye nanjye, mugiye kujya mumenya utuntu tw'ubwenge gusa. Murabona ko bya bintu majije gukoroga mbisutse mu ikoroboyi. Dore mfashe ikibiriti, ndacanye. Bya bintu byose navanze bise bihinduka gaze. Ubu nshyizeho amazi yo guteka ubugari. Iyi gazi yanjye rwose nta myotsi iteza. Erega ibintu byarakaze, ubu ni ugushakira ibibereye. Dore ya mazi arahiye rwose mu kanya gato. Ubu ngiye guteka ubugari. Wa muntu uri kureba ino videwo yanjye, rwose mbabara uyisharinge, uyigeze ku nshuti zawe, nazo zunguka ubundi bwenge. Ubwo rero bazamuye ibiciro bya gazi bazikojeje bamuhimye. Ah, dore afite ubundi bwenge. Mani, ko nta makuru nari mfite.